ariko nyamara ndababwiza ukuri iyi Imana imanuye inkoni yayo gereza irafunguye mwaba pasteri imwe murayinjiramo ndababwiza ukuri ko gereza ifunguye kuba kubakozi b'Imana ku bantu bita bakozi b'Imana ehe mube maso cyane kandi musenge Imana iri mu ijuru byabi nibyo kuvanga Imana yavuze itavuze ubugingo TV 1 nizere kumeze neza cyane nshuti mudukunda kandi mudukurikirana umunsi kundi kwibendera rya Bera TV turabashimira cyane uburyo mutuzirikana uburyo muri ingenze kuri twebwe ibitekerezo byanyu uruhare rwanyu mutwereka kugira ngo uyu munsi tube turi aho turi cyangwa tuzagere naho twifuza kugera turabizi ko hari mu ruhare rwanyu ijana kwijana rero Jean de Jean Paul hanyuma kuri kamera zacu murimo murahabona umubyeyi rwose ukeye ameze neza mama uraho neza ndaho ndakomeye ashime imana uravuga gaki DC mana we amakuru kwere ndaho wagira ngo urarwaye nubundi ndarwaye urarwaye yego ndumva nshaka kugusengera nka kwakira ugahumeka haleluya mana ishime mana data twese mwiza habwe icyubahiro kuko uri mwiza tugushimiye neza yawe yego kuba twemere kwicara ngaha turabigushimiye uri mwiza Kristo dusengeye umuntu waremye mwibumba ubasha gucumura ubasha gukora ibyaha umubabarira amaraso ya Yesu Kristo ntamucireho urubanza ahubwo amuhindura ukiranutse imbere yawe maze ijambo ryawe nyiringabo Imana ikomeye nibimwuzuye agiye kuvuga agiye gusohora nibi byo kumucira urubanza ahubwo ibyo byo gutuma bene data bafashwa kandi nawe ubwe yunguke kuko uri Imana urakoze cyane muyobore mu izina rya Kristo Yesu amen amen karibu cyane turakwakiriye mubyeyi urutangira utwibwira hanyuma nurangiza uhumeke mu izina ry'Uwiteka karibu murakoze cyane ku mazina yange naho banegeye Solange ndumu mama muri iyi minsi rero tukwiye kujya tunabishimira Imana kubwo twabonye imvura sibyo se abantu benshi bari bamaze igihe kinini bataka imvura ariko nzi ko imvura yaguye nabyo ku kintu kerekeranye n'Imana nabwiye ngo kuri icano hari ivugabutumwa bendera rya Bera TV hari ugusengera abantu hari ukuvuga ubutumwa ku Mana ku bantu bayo njya mbwira abantu ngo Yesu ajya ahindurira umuntu amateka abantu nibabyemere uyu munsi ushobora kuba Imana iyihari iri mu ruhande rwawe bundi niko njambwira abantu nguyo Yesu ari mu ruhande rwawe namubisha wagira gute wagutera ndakubwira rero muri aka kanya ngujye wiyumvamo ikaze kweza simbusenga Imana mu byukuri ukumva kuhamanya n'umwuka wera Yesu ari mu ruhande rwawe kandi ari mu ruhande rwawe namubisha wagutera Imana ikugirire neza Imana ikwiteho ndakubwira ngo Yesu aza mu isi cyangwa aza abantu ntago bigeze bamwemera buri muntu wese yamuteraga iki amabuye ntago yamwemeraga muri iyi minsi abantu benshi bari gukorera Imana ariko hari abamwemeye rwose ntago bose bamwemeye ariko hari n'abamuteye amabuye nashatse kuvuga ku bakozi b'Imana muri iyi minsi turi gukorera Imana turi guterwa amabuye yego kube yego ntago ari bose nkuko nawe Yesu ariko atari ko bose bagize gute bamuteye amabuye yego ubwo rero ndi kubwira abantu ngo muri iyi minsi ntago abantu bari kwemera abakozi b'Imana ariko nyamara abakozi b'Imana hari ibihumbi birindwi bitarapfukamira iki bayari muri abo ngabo rero nzi ko na urimo nanjye nkabamo kandi nawe urimo nundi arimo nundi wese arimo tugomba kujya twizera ko hari abantu basigaye bavuga baba umuntu akagenda wenda akajya gushaka umukozi w'Imana ngo amusengere yakubitana na mugenzi we ngo uvuye ko hari unaka gusenga ngo burase usenze Imana n'ukuri ko Imana abasenze Imana agomba kwakira iby'Imana imubwi ngeje ko ndi umukozi w'Imana nkamubwira icyo gihe mbaravuganye n'Imana wakikiriza kemera ko Yesu avuganye nawe wimucinege
wimubwira ngo naga ari Imana, ahubwo ni Imana yavuganye nayo yanabyakiriye yewe. Urubanza nimba atari byo ruzaboneka kuri njyewe umukozi w'Imana, nago ruzaboneka kururi. Urayakiriye ibye, yabicyuye, yahawe umugisha w'Imana. Ariko muri iyi minsi munava arahuranure uvuye hehe? Uvuye gusenga kwa Danyeli, wenda n'urugero. Danyeli ntabwo asenga Imana, asenga baranye. Ubibwiwe n'iki? Mvuye gusenga kwa mama Soni. Masona ntabwo ari umukozi w'Imana. Kubera iki? Masona ari umukozi w'Imana, yahamagawe n'Imana. Ntabwo yahamagawe n'abantu, ahubwo yahamagawe n'Imana ishobora byose. Imana isumba byose, niyo yamuhamaga, ni nayo akorera, ni nayo azarinda apfa agikorera. Twere gucira abagenzi bacu imanza, abakozi b'Imana twere kubacira imanza, twere kubacira iteka. Yesu akiza uko yarari kera, nshuti yanjye, n'ubu ni kwa kiri. Uko yakoraga imirimo n'ibitangaza, n'ubu ni kwa gikora. Ahubwo ubyakira ute? Iyi Imana ikubwiye ubyakira ute? Iyi Imana ikubwiye impamvu abantu benshi bagumye mu rujijo rw'amasezerano y'Imana. Umuntu abwirwa n'Imana akagenda akajarajaza umutima, akibaza ese n'Imana yambwiye, ese bizasohora rya? Ahubwo ni wowe uri kubidindiza. Ahubwo wowe senga. Nimba Imana yakubwiye imodoka, nimba Imana yakubwiye inzu nziza, nimba Imana yakubwiye urubyaro, wowe genda usenge. Ijambo ry'Imana twa ngo gusenga ni ukwacu, gukora ni ukwande, ni ukw'Imana. Nimba gusenga ari ukwawe, wowe nusenge, ibindi biharira Imana. Wijarajaza umutima, wikwibaza ku masezerano. Kandi abantu turi kwicwa no kwibaza ku masezerano, ku bintu twavuganye n'Imana. Ni ukuri nshaka kukumara impungenge, wowe wavuganye n'Imana ukaba uri kwibaza ngo ese navuganye n'Imana wavuganye nayo? Ahubwo wowe komeza usenge Imana. Nimba Imana yarakubwiye umwana ererebwa uyu munsi wa none, Imana ije kumugwa. Nimba Imana yarakubwiye ubucuruzi uyu munsi wa none, Imana ije kubuguha. Nimba Imana yarakubwiye inzu nziza mu mujyi wa Kigali, Imana ije kuyigwa. Wowe senga, guma mu masezerano usenge, komeza uyiririre, komeza uyipfukamire, uyibwire. Nzi ko neza Imana iri mu ijuru itazigera yibagirwa icyo wavuganye nayo. Imana ishimwe, Imana ikugirire leta ya bayamando, Imana imanukiye kukurengera. Nubwo wibaza ngo se bizagenda gute, umaze iminsi umaranye iminsi uburwayi, uri kuvuga ngo se buzakira gute, warasenze byaranze, komeza usenge. Ubwire Imana ngo Mana, ndi wa wundi, ndacyafite cya kibazo. Guse nakubwiye ngo ijambo ry'Imana ava ngo gusenga ni ukwacu, gukora ni ukw'Imana. Komeza usenge, komeza ubwire Imana, uyibwire uyitakire, uyibwire ati Mana, uyu munsi wa none akazi byaranze, ataya bayamando, dore biri kwanga, ese ndabigenza gute? Bwire Imana ati Mana ndengera. Imana nayo yiteguye kukurengera, yiteguye kugutabara. Imana ishimwe. Etaya bayamando, yaseka miri gorome, wirira witakamba, takambira kumva, ririra kumva. Babyeyi benshi twataye amasezerano, ntabwo tugishaka gusengera ingo zacu, sengera urugo rwawe. Imana irakumva, nurire cyane, utakambe. Imana yiteguye kugutabara, yiteguye kukurengera, kuko Imana ari inyembaraga. Haleluya. Nakubwiye ngo ese iyi Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha yaturuka hehe? Wabwiwe n'Imana ngo Imana iri mu ruhande rwawe. Uyu munsi wa none nta mubisha wagutera. Haleluya. Nta n'umwanzi wagutera, nubwo bakuroga, ariko Imana niyirogorora. Imana ishimwe. Etaya bayamando, barakugambanira, Imana nayo ikaba mu ruhande rwawe. Barabugutamika, Imana ikabukurukisha. Barabugutega, Imana igategura. Hererebe
boa etai baya mambo bakuroza amaguru imana ije kugutegururira baragutamitse imana ije kukurukisha imana ishimye bakuroza urushwima imana ije kurugukuriraho ije gukora mu nda yawe etai baya mambo sika bakuroza umutwe wanze gukira imana ije kugukiza kuko yiteguye kugutabara bakuroze kutabyara imana ije etaya mando imana ije kugura ubyaro kuko hari kije gukora mu nda yawe imana ishimwe waracuruje byaranze hari kimana ije gukora ije kugutabara bakuroze kudashaka barakuzinze bakuzinga inzingo zirindwe imana irazi irakuzinguye kuko yiteguye gukora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe uzicura ubukwe bwawe bupfuye warabipanze byaranze nubwo uri umusitari warabipanze byaranze nubwo uri umuvugabutumwa wapanze ubukwe byaranze ariko Yesu uri mu ijuru ryabera harambwiye ngo ninkubwire ngo dore umushinga w'ubukwe urongeye urasubukuwe ugiye kongera etaka ya dore biremeye yewe birakunze nubwo uri kurira ukavuga ati yewe na ushaka byaranze baranzinze imana ije kuzingura inzingo bakuzingishije wa mukobwa we wa musore we byaranze imana irambwe ngo ninkubwire ngo inzingo bagushyizo imana irazizinguye izigukuriye leta ya bayamando washyize ahantu hawe ku isoko barahazinze imana irambwiye ngo uzinguye ikibanza cyawe izinguye inzu yawe igiye kubona abagu uzi ataka ya mando waraburanye byaranze imana irambwe ngo hari amadosiye imana iburanye dosiye zawe imana irakuburaniye ataka ya mando hari dosiye yari yarubitswe imana irambwe ngo irayubuye niwakire umugisha niwakire kuko imana izinguye ibyawe ataya sire jezimora abana banze kwiga ataka ya mando uravate siri ibintu bimeze bite ngo se ndabigenza gute abana banje bafite uburara ngo se ndakora iki mana irambwe dore imanuke mu rugo rwawe bana bawe bahaye ubwenge ataka ya mango barara gukobwije nuko rukeye mana irambwe ngo dore ndiyinjiriye hari ico nkoze ataya sire ngeze ku marembo yawe hari ico makoze mana ishimwe ataya sire mana irambwe ngo humura ngo witinye urugamba ngo kuko si urwawe imana ije kukurwamirira imana ije kukubera maso hayiwe mani ragutabaye wa mubyeyi we mani ragutabaye mani kukuye ku musozi w'uburuke mani shimwe hataya sire mani rambwe ngo niwakire imbaraga maze imisi n'imbaraga ufite ariko imana ikwambitse izindi imbaraga niwakire imbaraga z'imana niwakire gukomera kw'imana niwakire ubwiza bw'imana amani gukuye icyangiro ndabona icyangiro kiri ku buzima bwawe ariko imana iravugana nanjye ngo ninkubwire ngo igukuyeho itsangiro wowe uri mu kazi ukora barakwanze barakugambanira ngo nukore imana irambwiye ngo ninkubwire ngo akazi kawe irongeye ikongereye manda y'akazi ataya sire mani irambwe ngo yijire muri biro ukoreramo mani igeze muri biro yawe hari ikikozemo ikuyemo umwanda ikuyemo imikoshi ataya mando irambwira ngo tambuka biremeye etaka ya sire mando irambwiye ngo humura ngo witinya ngo kuko imana yiri imanukiye igeze ku buzima bwawe irwanya ibyakurwanyije hizi ibyaguhize kuko ari imana ivuga nawe ataya mando irambwe ngo humura ngo ni imana yimanukiye imanukiye kugutabara roreboa imana ishimwe ataka ya mando imana iragukunda wa mubyeyi we imana iragukunda wa mukobwa we imana iragukunda urakorera imana ufite amarira menshi imana irambwe ngo igukuye igisuzuguriro ataka ya mando yasika mirigorome irakubwira ngo humura ngo witinya ngo
kuko igarutse ku buzima bwawe. Imana ikugirire neza cyane, Imana ikwite, Imana igarutse ku matorero, Imana igarutse ku matorero, hayiwe Imana igarutse ku matorero, Imana igarutse ku matorero, Imana ishimwe, Imana ifunguye amarembo kuko amarembo yari yaratsibye. Imana irambwiye ngo nimabwire ngo Imana irayafunguye kuko yimanukiye mu bumana bwayo. Atayabayamando atakayasire jezimora atakayamando. Imana irabwira abapasitera y'amagambo ngo ndore ndimanukiye ngo nubwo nyafunguye ngo ariko nanze gasopo ku bana banjye. Atakayamando ngo hari icyo nje gukora ngo kandi atayasire hari imyandro ngo kandi by'umugisha kuko ndi Uwiteka Imana. Arakubwira ngo witinya rero, ndi Imana nyir'icyubahiro, Imana nyir'ibihe. Yavuganaga namwe ayo magambo. Amen, amen. Imana ibagirire neza cyane kandi Imana ibiteho. Imana yambwiye ngo nubwo ifunguye amatorero, nubwo abantu benshi barabyishimiye ni byiza, ariko mumenye ko Imana yongeye kubashyira ku munzane. Nubwo ifunguye ayo matorero, nagi yafunguye ngo mwongere bya bindi mwagenderagamo, nyamara ni mutisubiraho, nyamara ni mutihana nk'uko bikwiriye, inkoni y'Imana dore irimanukiye igeze ku buzima bwanyu. Nubwo mubibona mukavuga ngo ese murabyishimiye ni byiza, Imana irabyemeye irabikoze, ariko nyamara ndababwiza ukuri, iyi Mana imanuye inkoni yayo. Gereza irafunguye mwa bapasiteri mwe, murayinjiramo. Ndababwiza ukuri ko gereza ifunguye ku bakozi b'Imana, ku bantu biyita abakozi b'Imana. Ehe, mube maso cyane kandi musenge Imana iri mu ijuru. Byabi nibyo kuvuga ngo Imana yavuze itavuze, muraje mubona akanyu n'Imana. Imana ibagirire neza kandi biteho kandi barengera uyu munsi wa none. Amen, amen.